Yesu wacu gahora uratwa. Reka nkurate kuko ubikwiye, kandi nkuratira abatakuzi, abatarakumenya bakumve kuko uri indatwa ibihe byose. Narakubonye aho rukomeye, narakubonye uri umutabazi. Yesu ntutinya urugamba, n'urwananiranye nturukangwa, nanjye nzakugwa inyuma Yesu. Gahora usingizwa mu batoya, mu bakuze horana ijambo, ubigishe n'umwuka wawe, utsinde imitima yacu twese, tubone ibyaha dutsindishirizwe. Mbese wifuza kubona Yesu? Reba Yesu ku musaraba, wibuke ibyo twatumye agirirwa, arakubabarira ibyaha byawe, utsinde icyaha ubona amahoro. Ni umubyeyi utagira ukwasa, ni umutabazi utitotomba, yinuba nkatwe abantu, tumwisunge ntazadutererana. Reba nawe amaraso menshi, reba nawe yambaye urubindo, reba nawe aterwa imisumari, reba Yesu mugira uwawe, maze akubera intwari mu gihe cyawe. Mbega Imana igira urukundo! Reba urukundo rw'Imana, yicishije bugufi kaza mu isi, ikabyarwa n'umugore Mariya, yari yayitwise amezi 9 ngo njyewe nawe tuzacungurwe. Yavukiye mu muvure w'inka, ibaho ubuzima busuzuguritse, ariko iranamba ngo tubone ubugingo. Iki nicyo gihe cyo kuyisanga, ngaho tebuka udakererwa. Nguriya Yesu ateze ibiganza, arambuye amaboko agira ati, mwese abarushye n'abaremerewe, nimuze munsange ndabaruhura, mwemere kuba abagaragu banjye munyigireho. Kunda Yesu yaragukunze. Kunda Yesu yaragukunze, yemeye kuba ruvumwa ku bwacu, yemeye kwitwa mwene Yosefu umubaji, yemeye kwitanga ku musaraba. Kunda Yesu yaragukunze. Igihe kimwe negereye Yesu, ndamubwira nti ibyaha nakoze n'ibingahe, ibicumuro nakoze n'ibingahe. Ntungurwa n'agahinda ko kubona ibyaha byanjye. Ndamutakambira nti ndapfuye, kuko ibihembo by'ibyaha ari urupfu. Ndamwegera mubaza ibindi byaha, abinyeretse mburaho nkwirwa, nyihera imbabazi zawe. Uwo mwanya yaranduhuye isomo ryo muri Yesaya, ati ubwanjye ninjye uhanagura ibicumuro, nkakubabarira ku bwanjye, kandi ibyaha byawe sinzabyibuka ukundi. Ndifuza kumena ibanga ry'intsinzi y'amaraso ya Yesu, yameneye umuntu wese, ari umuzungu cyangwa umwirabura. Wahuye na Yesu ingorane arazimutwaza, bakaganira n'iyo nshuti nziza, uwo mukunzi utagira ukwasa, iteka ryose kubera Imana, mwene muntu agahora atuje muri Yesu.